ukuntu ngo iriya ndirimbo ngo yaciye ibintu ngo abagore barayibyinnye Rubavu uriya muhanzi siwe wa mbere uririmbye amagambo asa kuriya ahubwo buri umwe agenda yahindurira inyito niba rero hari abandi 10 bamubanjije bakaririmba tukabifata nkaho nta cyabaye nuwe muragira ngo azirike ubwo bushaka kunshyiramo banza urutemo ngenda gukurikira mu gihe wumva ko nyine utangiye kwitereka ukavuga ngo G-Tough ukatangiye kumbanamo ko ndi mubi ahubwo ni Slim Jesus kubita kuri ka ndi makinyuma akinyuma nukuvuga ngo njewe ntabwo ubundi wejo nuna zakuriya kinyuma no yandaburije ngo niza nanjye nuveho umugore w'umugabo ukamutira no kuri kwimana umuntu witwa G-Tough afatita iwacu menagura seka G-Tough seka aramanya ngo yamasino bitakubaga bro G-Tough seka umva G-Tough uvuze ngo iki bro harakantu uvuze gasubiramo ako ka ndavuze ni akinyuma ijambo akinyuma kubita kuri ka urumva akinyuma na ka ubirajya urumva bihuze neza ni wemera po kubita kuri ka ndi fata ibyo bintu bihuze bayiraho ariko nabanje kujya kubibwira mudugudu tubanza kubivugana mudugudu mbanza kubaza Imana urumva harimo mara no kuvuga ngo abanje no kubaza Imana mbere kuyikora reba abantu ariko reba abantu je nabajije Imana ndavuga ni wa Mana we ibi bintu ko kureba abantu by'ubufaranga bwa ngiye gusubira ibyapa ngiye gusubira kwikorosha n'urudodo ubu ko kuwa Mana we wakwemera konseba Imana ngati mwana wacu geno ko ndimbara gitosa mareka aramanuka arasinya abamareka bo mu ijuru yewe na Yesu avuga ati Mungu wanjye ndagushigikiye buriya umuntu wese uri ku isi afite ikintu aramuremeye sibyo buriya nanjye nubwo mubona hano ku isi ibintu byazanye hano kugutamo komeduga ngo setsi mbavuga zemenagura vuga utamene uriya muntu uzamutse yitwa Angie yitwa Ikibasumba yego Ikibasumba Jesus oya kitwa Iryayo Rwema yego reba ibintu urumva uyu bamwita Last Queen G-Tough yo umva bro indirimbo yawe yampinduriye ubuzima kabisa iyo ndirimbo ni hit kude chapeau arasana nese we yewe ni muheto neza ni yewe tafuna urumva mukonze cyane ni wa crash wazo ingire kuzi ko muheto maze imyaka 15 namuhize namubuze yavuganye Imana ushobora gusanga umuguyeho hano yewe data we yaje yitwa Last Queen namusuvu namuhobera nubwo ari kuri kamera nakubwiye ngo indirimbo yawe yampinduriye ariko arashaka kuvugisha Last Queen we karame ngaho ngejeje kumbwira ijambo rihindura ubuzima shusho jambo rimwe byahindura ubuzima no kwama nimwe yawe nkagutama mu gitondo yego umufana waragitosa biteye ubwoba ku buryo nsigaye ndyama nka Nailot ngo ngwiki we kubita kuri ka ndi umugore arataka masazana mazi kubita kuri ka ndi umugore arataka masazana mazi kubita yego kubita ariko se ninde wanditse iyo ndirimbo iyo ni G-Tough yandikiye ako G-Tough ukunda abakobwa manje mama wanjye ari umukobwa bro bitakwitutinya iki kwisi ni nyagufungwa kandi ari tuntu twawe G-Tough kandi warafunzweho ndabitinya pe wabinyizemo ya boromani ibintu bibi cyane mana muntu bikunda niyo umuntu akubwiye ngo nyine yifuza ko wafungwa uzamubwira ngo Imana ikomere umugisha n'amahoro kuko nyine naga mana abore aha nabo kwifuza kukujyana wahageze nibwo yahita avuga yaroze ngakavuga ati Imana ibintu nabikoraga iki koko
ni nk'uko buriya ni nk'uko nyine urabona satani n'imana buriya imana ijya ibabara cyane yahaye satani umwanya wo kwihana satani yanga kwihana akomeza arinangira imana igeze ihita ifata imyanzuro avuga ati satani toka iramwirukana imuca mu ijuru satani ni amahirwe azigira abona kuzajya mu ijuru kuko imana amuhaye igihe gishoboka cyo kwihana yanga kwihana Yesu aza mu isi arakomeza arinangira abamarayika baraza baramubwira yanga Mana yanjye satani yashatse kwihana biranga ariko imana amuhaye umwanya wo kwihana we igihe kinini yagikoresha haje twavugaga ku biki kanongera ninywere kuko kuri noza koma narinzi kuri mu gisi muri hehe igisiba cyarangiye mani ndetse na nijoro barasiba mani ubu se ni ku manywa riri bura wanyishisha inzara wa kigabo ntabwo imana yabyemera shaba uramutse usibye ku mwana nijoro wazajya mu ijoro udapfuye imana yaguha poromosiyo ikavuga ati gerayo ndabona wowe ibyawe bitazoroha Jita ndashaka kukubaza uravuze ngo umuntu wifurije undi gufunga umuntu mubi no kuvuga ngo abantu bose bafunze tujye tubagirira impuhwe nyine gufungwa nta muntu ubwira iyo ufunzwe umuganiriye n'umuntu ufunze ntabwo aba yabigizemo uruhare icyaha ugiramo uruhare aka ni icyaha mugenzi wagiramo uruhare ariko icyo namubwira umuntu nyine wifuza nyine gushaka kugusunika kuba yagushyira muri uwo muriro nawe azabanza awugemo hanyuma ashye nawe nuvamo nawe uzawugemo bona mu jama twatwize ko bana cyane turi mu mboga ngari iyo twabaga twamuseje urabona umuntu udukuri yari mu mboga ngari uyobora abagenzi be nyine bamwita general ngo arafande we general uyoboye bisamba general ahantu jama bitaga ntabwo mvuze amazina ye ariko ajyaga akunda kuvuga ati ubwo bushaka kunshyiramo banza urujyemo ngenda gukurikira bishatse kuvuga ngo iyo umuntu arimo kugusabira ikibi ajya we yibwira ko arimo kugusabira ikibi ahubwo arimo kugusabira ibyiza uwo muntu tumubwira ngo imana muhiki mumugisha sinzi uwo ari we ariko imana mumugisha oya turi kuganira bisanzwe nta muntu twavuze ntabwo twavuze ariko icyo mpamya neza mu gihe cyose buri mu bintu imana ikunda ikintu kimwe cyonyine mu gihe wumva ko nyine utangiye kwitireka ukavuga ngo jitafu ugatangira kumvanamo ko ndi mubi ahubwo niwe mubi kuko mu gihe urimo kumbana ko ni wanze ukontore wowe ese njyewe ugiye kuvuga ko jitafu ari mubi ese njye ndi mwiza sibyo imana irambwira ngo mbere yo gutokora ijisho rya mugenzi wawe ujyaye akamwana banza utokore ijisho ry'inzovu banza urebe si inzovu irareba neza hagiye inzovu ibana ubumuga bwo kutareba yarahumye ujyanga inzovu irareba kandi yarahumye urumva rero ukunda kuvuga uwo nawe urimo kugura mukuru inzovu iragukura abantu badukurikire mujya mubona neza byaramumbabarire dore nawe byakubaho uri umuntu nta wabishobora jita wariho basohase naho ndamabuye naho ndibuye ibaze yewe man ahubwo jita urukumva bimeze bite igihe wicariye aho ngiye ariko nyine nirinze kubyegereza umutima ariko ko ndeba mara batema tapinga ndi kukubaza ibyo ngibyo by'inzobe ndetse tubishyize ku ruhande ariko wari uzi kuri mwiza nibagiye kubikubwira wabyibagiwe reba muri ariko imana ikunda abagabo we neva no kwikiyama naturemeye ako se ubundi riri waretse nawe akayobora ikiganiro akakubaza ibibazo akambaza ibiti urashaka ko bambaza iki hajya wayimira kubera inshingiye urumva gitafu yafashemo uyu munsi ubu hari abatipe n'abatipete turahita tutabonye abashinzwe wayimi uzi icyo bivuga mu kinyarwanda kubera inshingiyeho okay got you ubwo uraje okay twakomeje ngo barashaka ko ngumbaza ibibazo ufite ibibazo wumva wambaza iyi nkuru ndavugaga yarangiye sinibuka nanjye simbyibuka nabyo wanyandusha yes wenda reka mbaza n'umwana w'umukobwa yego mubaze buriya koko ubona kugira ngo imana ikureme indeme ngewe ndadamu ishyire muri edeni niyangiye ikureme unurangiza icyo kunywa ibintu nka biriya wari wanyweye ibintu mbwira ibintu byagutera ngoya
nabibabwire abibasobanurire kandi Gita wasanga riri yaravuye mu rubavu rwawe. Jesus ahubwo Riri nambwira imana ibintu hamwe kugira ngo ajye kundoresha ibintu amabara nk'ariya muri Eden tubibwira abadukurikiye bibabwira sindenganye koko ibibazo ntabwo nabasha kubisubiza ni wowe nyine abayazana sibyo rata kuko imana ijambo ry'Imana riramubwira ngo tureme umuntu ngo ase natwe ngo yaremye Adamu ngo imushyira muri Edeni ngo imaze kubishyira muri Edeni ngo nuko ngira musinziriza ngo imukubitamo itimutamo ucyari bitande Eva nuyunguye Eva arangije Eva anirwa gukontorora amarangamutima ye arangije abizanamo kuri Eva buri Adamu afite agendeka uzi indwara rwaye Jita ukora iki mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe mu kotete kuri leta cyangwa mu kotete kuri leta nkaba numva nifite inzozi zo kuba umusitari ako mani ugeze icyamamare abantu bari kubaza ngo uradoda muri kongo ngo ndazidoda kuko nyuma y'uko nza kwibwa inkweto nako nza kwibwa amafaranga 700 nabonye ubuzima burangiye mbona ibintu biranze mpita mvuga naho kugira ngo ejo sebe reka nongere sube kwikoresha n'udodo kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo aho umugore wamukuye n'umugore niwe uzamusanga n'umukora mu kabari umugore uzamusanga he ninde wayibye amafaranga ni indangamirwa zarajyanye ariko ese wajya kuzana indaya none njyewe kuzi ko nakoraga ngo mbisirane kuzi ko bazirajyanye uko ijana kuba akaba ari ko 10 kuzi ngo nazana bakinyira nka senkana warayabaraga ugende yabare ari ukuntu nyine umujama yashyize mu mibare dada kugira ngo nyine ngo umwereke ko amwemeje uhita umukubitima ko matishura abona ko ufite ijana nga kuri telefone yanjye ati wamaye rukundo se icyana cyamara kugwamo nawe arashobora ubwo rero ukemara gusinzira gato yamaze kumwamaze gukina iby'abana yewe data we numva nasanze ubufaranga bwose yabongoye mbona nyine biranse mbasubiye ibyapa gutyo ariko ndimo ndashimira Imana ko GTF nyuma yo kubona indirimbo yawe ababyeyi bayivibinga abana bayivibinga abasore bayivibinga buri muntu wese ayikunda mu mutima wawe wumvishije neza umutima wanjye ngo wararwaye ntabwo umutima wanjye ari muzima tuvuga ngo ndagiye kwamuganga murasetse tubaze icyo tukubwira tukuburiye icyo tukubwira ariko akantu ko gushyira mu duka nanjye pedo mani kado urahatoheje karagiye shyira no nyine urahatoheje hatose nakundi ntabwo aragitose nawe ngo ndahatoheje harya yakubwiye ibyo yari yanyoye mumubaze mwambaye ngo mubaze ariko uyu mukobwa nawe n'umukotete kureta akazi azi kukubwira ikibazo aragikwepa sinzi biranjyanye banyereka amatelefone birangira niyo bagira ngo ndimo ndamubaza natubwire muri Edeni kuki yanywesheje amabara impamvu yari yanyweye biki nazanga beho tutubikana wallahi reba thank you so much ntabwo nabibonye ari umuntu wakwambitse ingofero uretse tango gusa tango ndamushimira cyane niba umugabo reka ahubwo umuntu bamuha biso cyangwa nabo napfumutse ubwonko Jesus bamubaze Jita iyi ndirimbo yaje gutera umutwe wawe mani best uko kubeshya njyewe ariko se be njyewe nkunda gutanga keya koko nize gukora mu isoko isoko ryo kwa Didi defo y'abantu bacuruza kwa Didi bose bagira keya nyinshi ugasanga umugore araje sheri tuguye inyanya sheri tuguye ibitunguru zasheri zikaba nka 500 hangiye umugore wa mukuru none nawe wacuruje inyanya gusa sahubwo yego gwe Jesus, bet you come as a shuri wanjye wambazaga ngo bijyanye n'ibiki tuzaneza abandi bagabo bebe zemera ngo icyo ushaka cyose izuba nuko wambwiye ngo urashaka sheri wo kongera ku mugore wawe byambabaje nawe ze mvuga ngo ese ko ufite umugore urashaka sheri wisiga Jesus thank you umva nyine nkubaze nanjye yakubwira ngo ikira wambwiye ngo urashaka sheri
wo kongera ku mugore wawe ni ukuvuga ngo urashaka sheri n'umugore bose icyarimwe izo keya zose se wazivamo reka nkurabura njyewe iriya ndirimbo njya kuyikora nayikoze nshingiye ku mubebe twigeze kubana agahe gatoya mvuga ngo nari mfite umugore najyaga nkunda kurya ubugari burasuka ukubeshya njyewe n'umusheri wanjye naje hano mukame maze bibabwire nakundaga ubugari kuko nari inshuti y'agadasohoka y'ubugari nageze ku rwego rwo kugeza nk'ibiro 4 nkabigira rimwe icyo cy'ubugari ntabwo nakigaga ngo kimaze noneho wavugaga iby'ubugari noneho ni ubugari oya witubere ndakunda mbaye icyo ushaka cyose dusubiremo tuyanarize indirimbo ijoro uzagirukana inyenyeri inshuti zakavuga we ubukwe bwiza buzabubona ubuzima bwiza be buzabubona zishaka kugaguha kagica ushaka cyose ndizakiguha nanaribwe inshuti nzaguharika ubuzima bwiza uzabubona ibyawe byose biri mu biganza by'umukunzi wawe mukunzi wanjye kidashoboka kugira ngo baby banjye gukura urukundo reka nshuti uzagitose mu buriri kose uzagitose uretse mu buriri n'ubugari wowe mu buriri n'ubugari ese ubundi Gita kankubaza hagize umuntu ukubaza ngo Gita ni muntu ki wasubiza nava ko Gita ari nini Gita nyine nyenda kubajije hagize umuntu ukubaza ngo Gita ni muntu ki wasubiza ngo Gita nakubwira ko ari ugitwa na cyo temana amusa amazina yitwa n'ababyeyi akabona umuntu avukiye mu karere ka Kicukiro ufite umugore umwe ndi singo ngiye ndibana yanga banavukiye mu karere ka Kicukiro uri singuri bana ngo tugushakira umukunzi hano ntanga abakunzi ariko shinye uri tayari nyine cyane kiri mu kazi koze wowe ushaka umugore umeze wize uzaza ukontora cyane yanjye ushaka umukobwa wize utarize wapi no wapi uramubwira man allo message nakwandikiye wayibonye mu buriri hose uzagitose mu gihe turi uko muzagitose nuzaneza abandi bagabo bebe muhamagare bisanzwe kuita kuri kawaya se Jesus Gita nandi kukubaza ubundi kera wajyaga wumvuza habiki njyewe kera nuko wenda na byatewe na life nakuriyemo ariko njye nakoze mfite numva naba umunyamakuru numvaga nzaba muri numvaga nzaba umu MC kuko ngira impano njye nabana mu MC Bewuzi mvuga ngo mtiye kuba MC nyine mfite impano muri njyewe nyinshi cyane kuba umu MC kwerekwa ngira impano gusinzira mu kiganiro nkanagona yo ngira impano nyinshi cyane pe akariza ngiye kukuzamura ndakubura tu Liza muzamura I tried my best kukubona ntabwo zamura nukiri umuntu manu bose bazamure tapinga bose mbazamure hajya kuzamura umuntu bubyemero cyangwa noya narimubonye muri request niyo mpamvu mvuze gutyo ko namubonye muri request imbere yego muri request ngiye kumubona se muzamure tapinga ubwira abantu batapinga nye ndimo ndababwira tapinga gift hagera gift kambe ngize iyi ngiyi moderator kugira ngo mbashe kubona abantu ndabona ntari kubabona neza tapinga ireba cyatangiye kuba ndi gushaka kuzamura abantu hano bazamure ngo baze muganiremo ariko munaganiremo gake rega kuganira nabyo si bibi dusasa inzobe Linda yaje uyu bamwita Linda uramuzi Linda muraza ndahira ukuri ni umukotete kureta akazi sibyo se niyo umeze ute sheri umeze neza urakomeye ngo Gita arakuze ngo uri mu content creator akazi ese ubu koko ntabwo muzi Linda kina filime Imana ibabarire thank you ngo iki Imana imubabarire kubera ko yakwibeshye Gita icyo cyane urabona kimeze gute iki cyane ni hejuru cyane ikibazo nguyu se na nyine urumva washinzwe kumwumvisa kumeza n'ikindi cyana ngiye urumva nagigira urashaka ko nyigigira gigira turebe nyine Jesus
nese Jita umva ngiye nkwibarize rata nandimo nkubaza ngo ubundi kera wajyaga wumva uzaba iki njyewe nyine kera ndi umwana nifite inzozi zo kuzaba umunyamakuru umukotete ariko icyo gihe komedi zitaraza mu Rwanda urumva ariko nubwo njye no mu nzozi zanjye numvaga nabo umunyarwenya pe ariko n'ubundi ndi umwana na kera nakari ndi umwana kuko uko buriya mama ngize kumbura agashya kera uri kugira ngo ambyare ndi umukotete kuri leta yajyaga akunda kureba indirimbo za Makaveli Tupac Makaveli nyakwigendera hanyuma akajya akunda no kureba abakotete kuri leta umugabo witaga noza wa undi Kiriko Kiriko ndamuzi niyo mpamvu rero yajyaga akunda kurakirika namwite kandi mama yakundaga kukarusha kureba mama Jitafu niyo mpamvu ukunda kunywa mukara ngiye mukara bivuze nabi n'umugore nzashaka akangura kuri mukara ndamukarabye wishaka umugore ngo umunyabwenge ariko urashaka umunyabwenge wose urabufite ubwenge se njye nta bwenge ngifite niyo mpamvu ushaka umugore umunyabwenge kugira ngo ubwo nyine yongere ubwo mfite tugendane neza zidase Linda yo yindi umukotete pe shamva Jitafu rwose ako Jita uri kuri abanyarwanda bagukunda uko ngiye numva ako baguhe n'amafaranga nubwo bagukunda amafaranga mwana na vibe afite Linda twohereze mu kashere sha mume mu karupe n'ukuri bamwohereze mukandira kanyenyeri ntabwo kumukarira akanyenyeri twohereze mu kabihe unero za gift okay anga urashaka kumweza ngahe Linda sawa ngo akabaye nkandira akanyenyeri uzi cyaka mfite none se usinyitambukwe ujye gukandira undi mwana akanyenyeri kumbe wamukinishaga Linda ntabwo wabibura be ukuri narinzi ngo nawe njye kukankandira ako reka mubwire Jita wanakandira umuntu akanyenyeri ari shama ako vugisha ukuri kutaka kandira umuntu mani ibaze rwose account ya Jita muyiforowinge wayira